Naba hari nijye uri hano njyewe. Kuki utari kunyuma? Ndi mwiza, sibyo? Nabigutumye. Ariko sinumvise. Mbabara man, wambabariye. Oh. Mani, mani, mbabara basi nguhe icyo usohoka umvira ahangaha. Ndumva wandambiye, ariko ubundi ubu ngubu ibintu biba muri uru rugo hari Sindi ahandi mwiza, biba. sindi mwiza. Urabona njabaho nte kubibwira nde? Ese wajya unavuga gake, uri kumbangamira, mba ndyamye kandi ndabizi nawe kuba naraye. Aryamye kapfuka. Ubwo uri gusinda si njyewe, ntabwo ari njyewe uri kubivuga gutya sasa. Ahubwo uretse gatoya. Muri zero. Nicyo cyari kinzanye, wowe usutama hano. Kamanza ndi kamanza n'amazi. Wihumure, aha icara, uzaba wihumura gusa ko ndihumura ntabwo. Ahuzanye cyangwa ntakibonye, harimo udushuzi, wumva harimo n'utwenda two kwambara. Turamagana yese. Hano mu gipangu. Ikindi Izi kandi mboni zaho. harimo icyaramani, harimo umukobwa kigura gake gake. Ubushagara buramfasha, ubushagara buramfasha. Acho cyangwa. Yajya nawe hano yageze mu rugo nk'uko bira. Uyu munsi ndabona wishe, ariko se ubu nisanga hera, ariko ndabona izuba ari kivu aka mu gitondo kuko kanaboneka use nimugoroba ndamwereka aho wa muhungu we utanzanira abakiriya kuko wewe bimeze bite? He? Mukiriya yari yambwiye, nari natubuye, ngira amahirwe mbonye icyo kunywa, ariko se mana yanjye, ubu ndabona ikindi cyo kunywa ryarira. Ipantaro yanjye irashaje. Ariko ntacyo, reka nze ngende murebe, hanyuma numve amakuru ye. Numve amakuru ye, hanyuma ndebe ko naza kubona icyo kunywa cy'umugoroba no mu rugo ngaho ngo abagari babari ubugari se nyabageni, njya nibonera agacupa ntari. Siko ndibahakinze ubu banariyora bazashika. Ya, yarambwiye ngo afite umuntu agomba gutubura. Eh? Ntago ari kumwe ngo nawe muhe neza. Kabisa ewa we Manzi, Manzi. Ay, sisha aramuka sinda wa mwana. Akakaye utangiye kubyuka unyabiza, nibwo nari ngifata agatotsi k'ibisaza byo muri iyi minsi. Sha, urasinzira nkiri ku gasozi sha. Eh? Urasinzira kweri, urifata ugasinzira nkiri ku gasozi wowe ande. Nze ko muri kwivuga byagenze bite? Ni gute ubu urabona njabaho nte? Kubibwira nde? Ese wajya unavuga gake, uri kumbangamira, mba ndyamye kandi ndabizi nawe kuba naraye. Aryamye kapfuka. Ubwo uri gusinda si njyewe, ntabwo ari njyewe uri kubivuga gutya sasa. Ahubwo uretse gatoya. Muri zero. Nicyo cyari kinzanye, wowe usutama hano. Kamanza ndi kamanza n'amazi. Wihumure, aha icara, uzaba wihumura gusa ko ndihumura, ntabwo nakuze, ntabwo nakubyaye. Se wanjye ujyane. Icara, icara hano, icara hano. Kandi ntumvune, ntumvune. Si n'inzara iri ahangaha iratwicira, tumarira, turahira aho kwigaragaza. Se ubwo wasinze, ndashonje. Ubwo watetse icyo nabone kuba nani kora ubona gusa ni Tandukanye tuza ngo turiye, urumva gake kagake mbese wowe ko ugiye kujya numva agapira k'umweru akara ka kabiri n'iyi pantaro Nongeye kuryoha waraye. Y'umukara ziriya nkweto ubona z'umweru zizanambara. Baninjira mu Nongeye, urumva. Sibyo? Akwatse tukagurana, tukagurana. Ushaka kwinaga. Ariko ntacyo kane nanicomorere tuno. Ikibazo cy'umuriro we waraye kuri ubu yazuka. Sister. Ese ugeze hano gute? Umeze neza si iki? Nese uvuye he? Umeze neza? Meze neza nabi. Nuse umeze ute se? Nese ugeze hano gute? Meze neza kandi nakuzi. Wambonye hariya muntu uzi mu biryo ajya gusa amazi yo kunywa. Urabasha gusa amazi? Oya. Ubu nkawe uraje ubu ngubu ukeneye kwiba. Kubizi kuko turi abana bo ku muhanda, none mwatetse hari ibyo mwasigaje mu kuko nshonje. Akariko nta bice by'imbobo bihari kuko gira usohoke hano, ubu se mu rugo bagusanze abantu. Umva se mbobo, oya. Ese ko nawe uri gucungaguzwa bose? Oya, ntacyo, ntacyo kabisa, ntacyo pe. Dore yembwa di. Tubwire dusibe ibintu, inzara iratwica we, ko tugiye kuba amagumba. Inzara iratwica bibanze. Ntabwo muzehe. Ushobora kuba wararanye na cyantu. Muzehe, muzehe, muzehe. Bite sha? Nageze hano mu rugo. Urabizi umuyaga uri gusohora mu kanwa kwawe ushobora kunjyana kubera inzara ahangaha. None urimo uravuga ngo wasinze, umeze neza, none urisinziriza aho ngaho. Kanguka se, turashonje. Mwashonje, mwashonje mwana, ariko uretse gato, ko nshaka amafaranga. Umuntu ashonje, ameze nabi, biratetse icyayi bisaza byo muri iyi minsi gusa. Mbasha. Papa, ibi ni byo biri kuko ngo mumusa se baba. Aba ni aba. Mumusa. Abo udahemukira aba. Ngo mumusa. Uracyari umwana, ntabwo unywa inzoga. Ese igifu kirimo kiransa kimerera, wambaye. Urashaka irindazi? Urashaka irindazi? Wajya ugabanya inzoga. None sister, none se urugo urahari? Mu rugo barahari, urambaza iki? Urambaza? Ntabahari. Barazi ibyo birakureba. Oya. Ese mari neza iki? Oya, yabaye akazi. Papa we, papa nyawanga se nabimbwire. Yabaye akazi, nari nako nganga ndebe nimba yabaye akazi gukora hariya ku matiko. Ubwo rero nawe washaka kunshisha ngo wibe? Oya, twebwe ntabwo turi abajura. Ngo muri abajura nta n'isoni. Twebwe ntabwo turi abajura. None se Ntamaze. Uri mwiza pe, ihangane basi umuhobere. Ndembera rwose se uzi so waturutse ubu nawe wasanga waje kwiba. Ejo bundi ntabwo nabuze inkweto Akazi. zanjye. Ufite akazi se ugafite he? Ngende umutekinisiye. Sha, mva imbere ma, mva imbere. Aha nta musore mwiza. Umusore mwiza se nyabaye? Mva imbere se nyine, ikabutura bibi dore, ikabutura bibi gusa. Ubwo se uri kwigira ibiki? Mva imbere. Umva, n'umubyeyi. Ubwira se, ubwirane ariko se rero ariko mana yanjye, mana yanjye, zijya mureka kunesha umutwe. Mva imbere. Ikintu kuguna kurose. Wandose se, wandose icyo warata umuntu utazi? Ese nakubonye mu muhanda ahita n'urugo. Mu izina rya Yesu, mbabarira rwose. Ugiye guhaha. Mwana we, wambabariye? Mwana, basi. Wambabariye? Ihangane basi umuhobere. Se nkuhobera mwagaye umwana wanjye? Mbabarira, mbabarira rwose, nihangane ariko nihangane. Uri se? Mama wese arahari? Mama, eh? Mu rugo ntabahari, nijya guhana ngenda kujya usari kunyuma ndi mwiza sibyo nabigutumye. Ariko sinumva se. Mbabara mani. Mbega Wambabariye? umusatsi. Oh. Mani, mbabara basi, nguhe icyo usohoka umvira ahangaha. Ndumva wandambiye, ariko ubundi ubu ngubu ibintu biba muri uru rugo hari Sindi ahandi. mwiza, sindi mwiza, ihangane. N'ibidarubindi ubu nabivanamo nkabimenya. Oya, oya, sister. Mana yanjye, wambabariye koko? Reba cyane mpagaze, sibyo? Reba ukuntu mpagaze. Uzi ko uri kudu, Mana we, mbabarire. Wakanga umusore mwiza umeze nkayo, umeze nkayo. Uzi ko biri kuntukira. Ihangane. Ni ukuri kw'Imana ndashonje, meze wese wambabariye ko va wakangutse, wakangutse. Umva, ahubwo hari umushinga nari naje ntekereza. Ndimo ndahondobera. Rero usha mwana. Umva, nakurya kuko inzara. Umva rata, umva, urashaka kurya haga wa muntu, wa muntu urashaka kumukuraho amafaranga. Amafaranga urayakuraho umeze nk'ikirindi se? Kakazi karakomeje sha, kakazi karakomeje, ntubizi, ntubizi, njyewe urabizi ndakosora sha, sibyo? Ahubwo ndashaka kuzaguha n'umwuga nkajya nkwigisha ku buryo uzabikora mu gihe nzaba ntazi, sibyo? Papa, twari ikintu ntazi, uzi ko nuka? Ndanuka ndi social. Ariko ikibazo kimwe nanone, papa, ni satani nawe nta mari kuri utura umuntu amupfumuriye ugahita umureka akagenda kuri umutuburire nicyo kumana ibi ngajya umutuma niteze inkoko, inkoko y'ibara rimwe. Ubwo se niwumva ko ugiye kuza mu kazi, iyi ndashaka kubikwigisha nawe ukajya ubikora, sibyo? Izabijyamo. Ahubwo wa muntu, Bimeze bite? Ndashaka ko uyu munsi nawe kunywera nimo, dore gashizemo, Mana we. Cya kimura cyawe kiracyaryaza. Ndashaka yuko wa muntu muza, sibyo? Hanyuma tukabara ibintu byunguka wa mwana, sibyo? Ariko banza urwaye ninde? Ubwo nuko ni ukwishima gusa? Oya, kwishima. Ngo ushime? Oya papa, nyine ukuntu bimeze, urumva nyine wa muntu, urabizi ko nari mfite umukiriya wihuta kandi nshaka gukura amafaranga amakeya, ikibazo cyawe. Ya, uriya muntu ahubwo muzane tumuhe amafaranga, urabizi ko Iyo ngiye mu ntuzi, ihangane basi ntuzi. Shamane kuntukira. None se nanyweye akanini. Kiki se? Ntabuze uko mbigenza. Ese basi guha iki, basi usohoka umbwira aha? Eh? Guha iki, basi usohoka umbwira aha? Basi ntuzi. Ese wambabariye? Genda tubura akanyemeza. Uri no kumvugiramo, ntabwo mani mukanya nabuze waguruka se basi, no kwisutamya aho ngaho, ugiye kunshakira ibyo kurya. Ari njye nawe utekanye. Waguruka mubwire, kabura mubwire. Ngaho maguru. Papa, cyo kiraboroga papa, cyagabanyije uruhare basi wakigamye neza aho. Papa, papa. How do you feel? Aha. How do you feel? File organize, file organize. Mbona kubaza ngo umeze? Meze neza mwana wawe. Ese ko dushonje? Nose ko nta birayi ubundi uzanye n'umunsi turarya? Ibirayi? Uyu muhungu hariya ni murumuna wawe, ni mukuru wawe. Yarambwiye ngo tushaka, ngo afite umuntu turaka amafaranga, sibyo? None yanze kuyazana. Nose ko ushatse kuvuga ko natamuha tutari burya? Uzi ko kuva mu gitondo ntararya? Ntabwo urarya? Naba nawe wenda nijoro wariye. Ngiye no kwigira ku ishuri mu kanya. Ubu se? Ku ishuri ya vuba vuba, ahubwo urimo urakererwa. Nyine papa, banze twese wahagara, banze we so wanze kwisinziriza aho ngaho, komeza igari kandi waba wanyweye nurajya ugabanya biriya bikamba byo kwanjye. Nyine banze wumvise papa, nyine ukuntu bimeze, wa muntu n'ubundi afite gahunda yo kuza. None se wamuhamagaye? Muhamagaye, nkeneye Ndamuhamagara. amafaranga. Ndamuhamagara se abashe guhagarara? Nkeneye amafaranga. Ngo tumagura turi. Cyane imitwaro ikapfumagura se, apfumagura iki? Mwana, simbatunze, simbagejeje. Umunsi wafashwe. Njyewe mfatwa cyangwa njyewe ntabwo nzi shade cyane. Nyine Uzabyirengera. mutuze mbabwire, tugabanye iyo ndugane niko ukuntu bimeze, wa muntu agiye kuza. Ari he? Tugende mu kazi. Baze kundeba, hari ikibazo ufite. Tugende mu kazi. Nabura nawe. Nkanjye nisunze mugire mbaye umuntu yiriye. Urashonje? Mureke njye kuri butike, njye kuzana umuceri mbe netse, muri buze kuza kwa. Genda ubabwire ko nzabishyure. Se mwatujye Mu kanya ngiye kubona amafaranga. Mbone mutuze mbabwire se nyine. I aba i ngaho mbwira mwana, mbwira ra. Unuka nkagira ibintu ndwaye aha ngaha nawe. Ndanuka sha, Uyu narakora. nguyu mwana ngo ntukarabe. Okay, papa, mukuru bimeze. Aba yahaze. Wowe wacitse aho ngaho ujya kuvuga, ugiye kuvuga. Ubwo. Mbona tuvukana gusa. Ubu ntabwo waza no muri business nawe utangiye. Ubu ntabwo Njye nza muri business yacu. Ese wazanye umuntu ahangaha? Amafaranga nigiye ku ishuri. Mbabarira. Basi basi reka umusezere, sibyo? Unsubiza sare gahunda njye nawe twahanye. Umusezere ngende, sibyo? Sha mbabarira mane, basi se ngo ujye usohoke hano. Nanjye ukunda umusirimu gusa. Nanjye umusirimu. umusirimu y'iki? Ubundi ko nawe wagira ngo uri gukina Oya, komedi. ni umuntu twazanye. Mwazanye se amusize he? Yari kugira. Ari kugira ute? Yagiye ariko nta kibazo. Sibyo, banza urebe hano, banza ukurugutura ibyo bitwi byawe, banza unyumve. Urasohoka hano cyangwa ntabwo wasohoka? Ese ubundi meze neza, sibyo birakureba? Ubundi wazajya umenya ibyawe. Se marine zo mu za Nyamirambo, ubundi genda mve imbere kandi ntabwo kubyibushye ibyo bitwi byawe. Basi. Ngo basi nsezera. Ese ndagusezera wenyine, twahanye njye nawe gahunda, mve imbere vuba. None se Mana yanjye, wambabariye ukanzira. Njye ntabwo wakareka se yakubwiye ko narara. Uretse gusuzanya nawe twahanye gahunda. Dore ngaho. Njye kubasura. Ye? Nabasura. Genda mve imbere. Itujyana, itunyura hano va hano. Sha reka nkubwire wowe. Hari ikintu nshaka kukumenyesha kimwe. Njyewe reka nkubwire nari nakoroheye. Mfite sheri. Mfite sheri, sibyo birakureba. Naba nkugira naba namugira ibyo ntabwo bikureba. Ntabwo mwamenye. Ubwo se uri mu biki? Ariko tufunga bamfungira. Gusa ibi ni ibiki koko? Njyewe nakoroheye, ngiye kukubwira ikintu kimwe. Uri kubyumva neza? Nta kibazo. Ibintu ni bibiri. Urasohoka hano ku neza cyangwa uhamagare za. Hano uri kutugira za. Nta kibazo. Uwamubera nta kibazo. Ese ndagore uri njye nawe twanye gahunda ibigoryi nta nubwo ubanza ngo wirebe. Dore genda. Mbabarira ahubwo se uyu munsi sinzi uko ndi bwawe. Muramuke. Ako nari nagukunze. Naragukunze rwose. Ngo iki? Ako sindi umusore mwiza. Ntabwo ndi mwiza. Nyine sohoka bivuga usohoka unyura hano. Seke. Sohoka mwana, sohoka. Tugende samana ko mana we, mana yanjye. Abantu bakora imirambo izi marine koko bazadukorera bakadukorera ubufasha. Hey, mana yanjye. Ubu sindi kurota. Mana we, none ubu yanyica. Ejo bundi yanditse inkweto baraziba. N'ubu barazibye. Ubu se ngo te mana we, mana baranyica. Mana we, mana ya mipira yiwe yose. Ubu se byagiye he koko mana? Ubu se basi ntababona bari kureba. Mana we, baranyica. Mana we, yanyica. Isukura Mungu nta kintu ajyanye, imyenda yagiye. Mana koko ndakora iki mana? Mana we, imyenda yanjye. Agenda asigara imana wambaye ndakarica. Mana we, imyenda yanjye. Byo kumbwira ngo nze muri business ibyo mubyihorere. Twumva ngiye gupfa. Ntabwo ari wisinzira ariko abanza bakumva ariko. Okay, papa mukuru maze. Wa muntu twavuganye urumva ariko dore kuvugana mu cyumweru gishize. Agera nyine ambwira ko ari kuza. Sinzi ukuntu byagenze niba yaragiye aramuzi aragiye aca ariko shuka aranyuze ku bandi bantu. Abo ni umuntu uburira nabi bwa buzi bwawe. Sha akora nigaramiye. Uko atubura kose icya mbere nuko muha amafaranga yanjye njye nkajya dutunze umuntu. Ahubwo nka mama akamenya ubundi mama buriya yagiye. Papa hasi no gusinda gusa ubanza harimo n'ibindi. Muzana akazi sha. Tuzana akazi? Gusa niko dushinzwe kuzana akazi. None narababyaye mugende muzana. Nyine ngaho ndebe. Urabona se? Mudufite papa. Ntakomana ababyeyi baragwira. Cyazi ni ukuza akazi akahita. Mwishisha. Bakora akazi. Nakazi baba we. Direct alash. Ako naka. Turariye. Katavuga. Alo? Ese agenda zereka mwamagara ariko. Reka mwamagare. Amabuye. Ndahirori. Zo hagahambira. Hehe. Mujwa bingahe? Mujwa bibiri. Ahubwo ni bwa bitanu. Katamfata wese ubundi ubu ibintu biba bya wagira ngo baba baranabiroze. Turahawe umuceri, urumva papa? Urimo urumva? Turahawe umuceri. Ashobora kuba yaribeshye nimero. Reka nongere mpamagare numve numva atamfashe. Ariko ashobora kuba Papa, yibeshye. utambwira turahaye iki? Iki? Turahawe umuceri cyangwa turahaye ibirayi? Tugiye kunywa agacupa. Nkahumva bya bintu bigiye nanjye icupa se, icupa ni iki? Turahawe umuceri, urumva? Ngakunyuma wagira ngo ujye kuyanywera nayo, wagira ngo niho ugiye ntabwo wayajyana, ntabwo yavana muri uru rugo. Akoze mama. Aha. Siko katari kumfata. Gusa akazi kari hehe? Nari mpagurutse mvuga ngo akazi karabonetse. Nze aho ngaho. Umuntu yawe. Alo? Mabuja uraho? Reka kuri naherutse tugirana igihango, dore waragitatiriye, sinzi nawe ibyawe. Abitera gute kandi ntugira ngo Urahita ujya kunzanira irindi nzoga. Uze hano tukuvura ibyo bibazo ufite za karande zo mu miryango nyabingi turatokesha. Wowe ukaba utari kuza. Uyu muti ngusubizeyo, muhe abakurambere bawujyane. Mwoshyiramo akabaraga, dore hari umuntu ufite ikibazo nk'icyo kandi asigaye dongeresiyusi 0.0.